Ndamahoro. Ndabasaba kugira ngo muzarutsinde. Amen. Murakoze cyane. Murakoze muteka baherekeje. Aba bakozi boherejwe banize muri kaminuza UTB bashimiye ubuyobozi bw'iyi kaminuza n'ubw'igihugu bwabahaye aya mahirwe batangaza ko ibi ari bigaragaza ukwibohoranya ko ku Rwanda. Nashimishe njye n'umuryango wanjye na mahirwe meza na mahirwe ngomba kubyaza umusaruro yamfasha gutera imbere ndetse nkanashimira UTB yabidufashijemo kugira ngo bikunde kandi bigende neza. Emerance, wigeze utekereza ko uzajya gukorera mu mahanga? Nagone nayigeze mbitekereza ariko bibaye narishimye cyane. Rero igihe cya visa ziza n'amatike aboneka byari ibintu bitangaje cyane. Urabyumva gukumva ko uyu munsi utazagera. Nk'ijoro ryakeye ngisi nasinzira ariko nishimye cyane kuba kuri uyu munsi ngeze ahangaha. Ndashimira UTB cyane. Ndashimira ababyeyi ndetse ngashimira n'igihugu cyacu cyo cyatubaye hafi cyane. Dukurikije nk'uko nyakwa Perezida wa Repubulika yabivuze. Nk'uyu munsi wo kwibohora uvuze byinshi cyane ku rubyiruko. Uvuze kwibohora ubukene, uvuze kwibohora ubujiji, uvuze kwibohora bya bindi byose twumvaga bitubangamira bivuga ko ntaho twagera. Ndetse kandi uvuze yuko n'abanyarwanda dufite agaciro ko kujya gukora mu mahanga, dufite imbaraga kandi dufite byinshi bishoboka badukeneyeho. Ndashimira Imana, ubundi nkashimira umuyobozi wa UTB, Madame Zurufati. Ndashimira abarimu banyigishije, ndashimira umubyeyi wanjye kuko byose niwe mbikesha kuba narageze hariya. Yes, muri rusange ndabashimira mwese, Imana ibahe umugisha. Bivuze ikintu gikomeye cyane, ni ukuvuga ngo kwibohora ntabwo tugomba kwibohora n'ubundi turi ahantu hamwe, n'ubundi tugomba kwibohora dukora duteza igihugu cyacu imbere. Ndabyumva cyane, tugomba kwibohora ariko tunagira nibyo dukora twinjiza ndetse byinjiza n'igihugu muri rusange. Abasirikare bagenzi bagiye gutanga umusada ariko natwe ibyo tugiyemo nteka ko nta hantu bitandukaniye. Iyo bakoze neza igihugu cyacu kirashimwa. Natwe rero nituge n'ubundi gahunda ni ugukora neza tugendera ku indangagaciro za Kinyarwanda. Yes, tuzakora neza tukomeze guhesha nyine agaciro ndetse n'igihugu cyacu kigomeze kumenyekana mu ruhando mpuzamahanga. Nubwo butumwa mama yaguhaye akubwira ati mwana wanjye ngo muzabizirikane. Mama ikintu yanyibukije ko ndi umukristo, ngomba hari indangagaciro za Kinyarwanda z'umunyarwandakazi, ariko arambwiye ati ugomba kuba umukristo aho ugiye ugakomeza gukorera Imana yawe, ubundi n'indangagaciro za Kinyarwanda. Ntabwo ugiye nyine kuba ugiye mahanga uzahura n'ibintu bigiye bitandukanye, ibigeragezo bigiye bitandukanye, ariko ugomba gukomera ugashikama ukaba nyine ntabwo tujyanye ntabwo buri kimwe cyose cyabaga nkaba ndi hafi yawe ukaba bati ndibukira mama, ariko none ahantu ugiye kuba umugabo, ugiye kuba mama wawe nyine wikomeze. So ubwo rero bitandukanye n'ubuzima nari nsanzwe mbayemo, ngiye shikamye ngomba kwibera ba buri wese wabaga undi iruhande hano. Yego, numvaga utinze kugera ariko n'ibyishimo byinshi kuba ugeze. Ariko tukaba tugiye kugenda dusanzwe bagenzi bacu tugafatanya kuzamura ibendera ry'igihugu. Ntabwo biba byoroshye nubwo haba harimo imbogamizi zimwe na zimwe, akaba ibitinda, ariko igihe kirageze nyine turabibonye, tugiye gukora neza duharurire na bagenzi bacu bakiri inyuma inzira. Imba mutima zawe ni izihe nibandushimira? Ndashimira founder, ngashimira ubuyobozi bwose bwa UTB bwadufashije, amakuru bayaduheraga igihe n'ibyo tutari dusobanukiwe barabidusobanuriraga kugira ngo hatagira n'umwe utakara. Kuba turi kujya gukorera mu mahanga bivuze ko abantu abanyarwanda hari aho bari kuva n'aho bari kugera,
byinshi byari bibahejeje inyuma barimo bagenda babyigobotora uko rero niko kwibohora nyako no kwihobohora ubukene ubujiji no kwagura amarembo no kubasigaye bakoze cyane bakoze namwe Bamwe mu babyeyi bari baherekeje abana babo nabo batangaje ko ibi bibanejeje ndetse bashimira inkotanyi zabohoye igihugu ngo kuko ibi byose bikeshwa umutekano n'imibanire myiza n'amahanga kandi nishimiye ishuri ryabahaye uyu mwanya wo kugira ngo bagende ndashimira YouTube ashimira n'igihugu muri rusange ibyo rero azajya ahora bizirikana nkuko inkotanyi zarwanye zirwanira igihugu uyu munsi akaribwo zabashe gufata umujyi wa Kigali nawe akaribwo abashe gufata indege yerekeza amahanga kujya gukora nawe bizajya bimwubaka kandi nawe yumve ko aharanira kugera ikirenge muri cyaza nkotanyi zafashe igihugu zikaduha amahoro zikagarura amahoro hari umutekano muke zikaduhituze ubwo nawe nyine azajya aharanira gutera ikirenge Mchazo. Umuyobozi mukuru akaba ari nawe washinze kaminuza ya UTB Mukarubega Zulfati yatangaje ko kujya muri Katari na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu gushakirayo abanyarwanda imirimo biciye muri kaminuza ye yabikoze mu rwego rwo gutanga umusanzu we mu kubaka igihugu ashimiye umukuru w'igihugu waciriye inzira abanyarwanda kandi amwizeza kuzakomeza kumufasha gushyira mu bikorwa ibyo yemereye abaturarwanda n'iby'agaciro gakomeye kuri iki gihugu no kuri buri munyarwanda wese ukunda igihugu Ni muri urwo rwego rero nanjye mu byo nkora byose mparanira ko mu byukuri nanjye nagira icyo nakora mu buzima bwanjye byibuze kugira ngo noneho ndebe ko mu byo nyakuba Perezida wa Repubulika yemereye abanyarwanda nanjye uruhare rwanjye narugaragaza Umuyobozi mukuru akaba ari nawe washinze kaminuza ya UTB Mukarubega Zulfati yatangaje ko kujya muri Katari na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu gushakirayo abanyarwanda imirimo biciye muri kaminuza ye yabikoze mu rwego rwo gutanga umusanzu we mu kubaka igihugu ashimiye umukuru w'igihugu waciriye inzira abanyarwanda kandi amwizeza kuzakomeza kumufasha gushyira mu bikorwa ibyo yemereye abaturarwanda Nitwa Mukarubega Zulfati nkaba ndi founder wa University of Tourism and Technology and Business Studies murakoze manje kwifuriza nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'abanyarwanda bose muri rusange umunsi mwiza wo kwibohora kwibohora rero hari ababigizemo uruhare tugomba gushimira kandi tuzahora dushimira barangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika kandi bari urubyiruko nkuko rero mbibabwiye buriya urugamba rwo kwibohora rwararangiye urw'amasasu ariko urwo kwibohora nanone ubukene ntabwo rujya rurangira niyo mpamvu rero nkuko mubizi nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora abikangurira abanyarwanda yewe no mu ijambo ry'uyu munsi muzi ko yagiye abisubiramo buri munyarwanda wese mu byo akora byose aharanira iterambere ry'igihugu ni muri urwo rwego rero mu byo yemereye abanyarwanda harimo nuko urubyiruko arwanya ubukene mu banyarwanda cyane cyane ahereye no ku rubyiruko ni muri urwo rwego rero ibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yemerera abanyarwanda buriya natwe ubwacu nk'abanyarwanda buri wese mu byo akoramo abaharanira kugira ngo ya ntego yemereye abanyarwanda ayigereho vuba kandi byihuse kandi neza ni muri urwo rwego rero mubona ko natwe nk'abantu dufite university yigisha ibya hospitality na tourism and technology bagize uruhare nyuma yuko adufungurira imiryango mu bihugu bitandukanye abana neza n'ibyo bihugu buriya yagiye gushaka umubano mu bindi bihugu abayereka abanyarwanda ese nizihe opportunities zaba zihari kugira ngo noneho natwe ubwacu tuzibyaze umusaruro ni muri urwo rwego rero maze kubona ko agiranye umubano mwiza n'igihugu cya Katari yewe n'ibihugu bya Emirates nanjye natekereje uburyo abo nigisha noneho bajya babona akazi mu Rwanda ariko noneho hakaba n'abajya hanze gukora mu bihugu byo hanze nk'uko mubizi mu bihugu byo hanze aho aba yagiranye ubufatanye abafitanye imibanire myiza natwe twagiyeyo kugira ngo
tubaganirize uburyo twigisha n'ibyo twigisha yewe n'abarangije uburyo kinoneho babona akazi muri ibyo bihugu. Ubwo rero niho twagiye muri Katari dusinyana ubufatanye, yewe no muri Emirates dusinyana ubufatanye buryo uburyo ki bajya baha abanyeshuri bacu kwimenyereza imirimo mu bakiga yewe n'abarangije kugira ngo bazajye babaha akazi. Irango rero kuva mu kwezi kwa gatanu abanyeshuri abarangije barimo kugenda baje gukoreshwa interview baratsinda barenga 150. Ubu rero nibo batangiye kugenda kuva mu kwa gatanu, ariko icyizere cyo kiranahari cyane cyane ko abatangiye gukorayo ubu uko babitubwira ababakoresha yewe ko bakora neza, hari n'inzandiko bagiye babaha z'uko bazabongeza aho kurindira umwaka ngo babongeze nk'ibiri muri kontra, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ayo mabaruwa barayabahaye ko bazabongeza kubera imikorere myiza n'imikoranire babona bakorana n'abandi baturuka mu bindi bihugu birenga 60. Ni muri urwo rwego rero nejo harabagiye n'uyu munsi wo kwibohora nanone hari abandi bagiye ari bubona twaherekeje, nari ndimo no guha impanuro z'uburyo ki bakomeza kurangwa n'indangagaciro nyarwanda yewe n'uburyo ki baba abambasaderi beza b'u Rwanda bakajya bazirikana ko aho bari hose bazirikane igihugu cyabo. Ikindi mu byo bakora byose bakore bazirikana kwiteza imbere baharanira nuko bateza imbere igihugu cyabo. Ubu kwa gatanu mumaze kuhereza ibyiciro bingahe, ese hari abandi basigaye inyuma? Murakoze, hamaze kugenda ibyiciro bigera kuri 6, ariko muri ibyo byiciro bagenda hagenda umubare ukenewe n'amahoteli atandukanye yabahaye akazi, ariko na n'ubu nejo no mu cyumweru gitaha no mu kwezi gutaha hari abandi baba barahaye amaviza, cyane cyane ko aba bagenda bose babashakira amaviza bakabaha na tike y'indege bakabaha naho bakabaha aho baba n'ibibatunga yewe na transporo zibajyana ku kazi no kubakurayo. Rero bafite imibereho myiza, abana barishimye. Ikindi nanone nuko amafaranga tubagira inama ko amafaranga bahabwa nayo bayabika ariko bagamije kuzaza bihangira ibyo bakora mu gihugu. Yewe naguha nk'urugero, hari nk'abashefu bagiye, abashefu nabize ibijyanye na karinari, ariko babatangije ku 168,000 y'amadolari. Urumva rero baguhaye ibyo byose ku kwezi bakaguha icyo 168,000 y'amadolari, mu by'ukuri ubundi uba wabonye inzira yo kwikura mu bukene mu gihe nawe ugiye utekereza imishinga ushobora kuzakora. Kandi babaha kontra y'imyaka ibiri ariko izasubira bakayironovera mu gihe nanone cy'imyaka ibiri mu gihe bakora neza. Urumva rero ayo mafaranga umuntu mu by'ukuri ayabitse. Ikindi nanone tubakangurira nuko uko bakora bagenda batekereza n'iki bazakora mu Rwanda cyabateza imbere kigateza n'igihugu cyabo imbere. Ijambo ryawe kanya wabwira umukuru w'igihugu n'ingabo bafatanyije mu kubohora igihugu kuri iyi minsi. Umva, iyo mbitekereje jyewe emosiyo ziranyica. Mu by'ukuri iyo ntekereza nyakubahwa Perezida wa Repubulika uruhare yagize mu kubohora iki gihugu n'abo bafatanije yewe n'abamugariye ku rugamba n'abahatangiye ubuzima, mu by'ukuri ni iby'agaciro gakomeye kuri iki gihugu no kuri buri munyarwanda wese ukunda igihugu. Ni muri urwo rwego rero nanjye mu byo nkora byose mparanira ko mu by'ukuri nanjye nagira icyo nakora mu buzima bwanjye byibuze kugira ngo noneho ndebe ko mu byo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yemereye Abanyarwanda nanjye uruhare rwanjye narugaragaza. Yewe n'ikindi nabatangariza nuko muri uko gushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'abo bafatanije mu kubohora urugamba, natekereje kugira ngo njye ndihira
abana babamugariye ku rugamba kugira ngo nabo biteze imbere noneho bateze n'imiryango yabo imbere bateze n'igihugu cyabo imbere icyo nagitekereje kuva mu 2006 kuva mu 2006 ariko ngishyira mu bikorwa mu 2008 ubu rero ngenda ndihira abana yewe nkabakorera n'ubuvugizi ngira ngo nkuko ndi chairperson wa MTN Foundation nawe nabakoreye ubuvugizi bafata abana 40 nabo bariga bararangiza ibyo rero nabyo numva ari ikintu numva nishimira ariko kiracyara gatonyanga kubyo numva nifuza nakora ku gihugu cyanjye kugira ngo nange ngire uruhare mu iterambere ry'igihugu cyanjye ariko nzirikana uburyo ki nyakubahwa Perezida wa Repubulika nabo bafatanije babohoye igihugu ndamwizeza ko kugeza igihe mviriyemo umwuka wanjye nzaharanira igiteza imbere igihugu cyanjye n'abanyarwanda muri rusange aba bakozi iyi kaminuza yohereje ku mugoroba w'ejo bagiye ari icyiciro cya gatandatu kuko hari bitanu byababanjirije bo banatangiye akazi ndetse kubera umuhate banatangiye gushimirwa n'amahoteli yabakiriye abongerera amasezerano ndetse n'imishahara kuko ubu hari n'abahembwa asaga miliyoni imwe n'ibihumbi ijana by'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi Zurufati akaba yatangaje ko akiri ibindi byiciro biri kwitegura kujya muri iki gihugu ibarushimwe biwe cy'Kevin Christian BTN TV I Kigali.